ugiye ugafata ikinyamakuru kirimo ifoto ya perezida ubigambiriye ugacishamo imisitari abantu bakakubona muri kino gihe intambara isifite barakubwira ngo abantu bononye ibidukikije ngo batemye amashyamba bayamaraho ngo bacukuye amabuye y'agaciro basiga ubutaka buhanamye bwanamye ngo bubatse mu manegeka amazu yabo atwarwa n'imivu biriya byose nijye no kumbaza ntabwo izahera ku rusengero mbaze ngo atwane wacunga ku rusengero gute zabanze mbwire ngo ariko ubuzima naguhaye wabucunze ute byorohera umuntu gucunga company akayiyobora pe ariko bikamugora kwicunga ubwe ugasanga agira desordre mu mitekerereze ugasanga afite amagambo yuzuyemo ubumara n'umushari ugasanga umubiri we uramutegeka atwaye V8 ariko yasinze cyangwa afite ibindi arimo gukora ntagiye kurondora hano muzi namwe kibaza bishoboka bite ko umuntu yiga akabona PhD ntiyige kubanza ngo acunge uyu nguyu ugiye niyo mpamvu ari we natinzeho kuko ubundi Imana nijye no kumbaza ntabwo izahera ku rusengero mbaze ngo atwane wacunga ku rusengero gute zabanze mbwire ngo ariko ubuzima naguhaye wabucunze ute wowe uyu nguyu uyu ati yazanye ibintu by'ibyuma ati coordinator amushyira muri isolation bategereje ko indege izaza bakamujyana eh ndabwira nti mwambwiye akazi tukaganira kandi ubwo ngo bwabo ngabo nabigishaga idini gakondo ibamo n'imyuka nibyo bya scientific world view na animistic world view byari mu byo twigaga babwira nti imyuka ibaho imyuka mibi baho nti niwanyira haba nuko mutazi kuyimenya mwayihaye amazina mwayibatije scientific ariko irahari umwana araza turaganira umwe bise bimeze bite arambwira turumva ati nubundi nsanzwe ngira hari byo bita schizophrenia hari abantu batagitinya imana kubera iki ntabwo twasobanukiwe ibingibi rero kuba twaratangiriye iki cyumweru tugatangira ku cyubahiro n'igitinyiro cy'Uwiteka nuko ariyo fondasiyo y'ubukristo bwacu jyewe ntinya imana kuruta nuko nitinya hari ibintu ntashobora gutekereza kuko nzi ko Imana ibimbuza ariko ukabona umuntu yabumbura umuntu akavuga ibintu byose uyu muntu bitebye njye nshobora kwibagirwa ibintu simbikore neza ariko sinshobora kugambirira gukora nabi kuko ibitekerezo byanjye ntibinkundira kubitekereza kandi mushobora kugira ngo nubwira sinkabwira ntoya icyo ngicyo nicyo kitwa kumenya Imana hari ibintu utangira gutekereza ukumva umwuka w'Imana arakubwira ngo ibyo ntunabitekereza nturenza aho ngaho ntubitindeho kuko bibiri bitubwira neza ngo irari riratwita rikabyara icyaha icyaha kikabyara urupfu bikora buryo Imana yakoze umubiri w'umuntu ushobora kumara iminsi 40 utarya ugira icyo gihe ndu umugabo kubihana kandi murabona uruti rwanjye ko rungana gihe 40 kandi icyo gihe ubwo nari ntaranabyibuha uzi ko ubu ngubu nabyibushye bumfite ibiro 76 icyo gihe nayakoze mfite 62 uri hari gihe nanjye nari mutoya ntarabyibuha eh rya mudamu mureba yanyitayeho ndabyibuha nongiyeho 210 ni murebe uko ngana ubu ndabyibushye cyo gihe rero nari mfite 62 kandi narayakoze 40 ndayirangiza ntarya nywa amazi gusa ndayirangiza ndayifunga neza ariko mbabwira ikintu kimwe uziyemeza gusenga irembo ryera TV irembo ryera TV munsi wa mbere munsi wa kabiri iyo wiyirije ariko koko kuko hari abantu bamwe biyiriza igice ariko byo nabyo simbibanenga buri muntu wese agomba kugerageza kuko ashoboye ariko ubundi umunsi wa mbere n'uwa kabiri niyo minsi igorana mu kwiyiriza ubusa kuko umunsi wa kabiri wumva hatangiye kuzamo n'amaserere hatangiye kuzamo n'umutwe hariho n'abagira n'amasesemi ubwo wumvise afite kimwe muri ibyo ngibyo ntagira ngo ni corona birasanzwe iyo wiyirije ku munsi wa kabiri habamo umutwe n'isereri
ndetse rimwe na rimwe kumva ufite nisesemi ariko mbanze vuga ikintu kimwe ku kintu cyitwa kwiyiriza ubusa kwiyiriza ubusa ni umuco abantu benshi muri no minsi kubera ko isi igenda yoroha ubuzima bukagenda buryoha noneho ndatangara cyane usanga abantu benshi babyibazaho ikibazo ngo buriya ubundi kwiyiriza ubusa ni ngombwa kwiriza ubusa ni ngombwa ngo ni ngombwa kwiriza ubusa n'ubu natwe twashyizeho iminsi 40 njya mvuga nti 40 buriya ni nka mwezi ramazani y'abayisilamu kuko buriya byo nta nubwo bigorana n'ubundi hariho abantu barya rimwe ku munsi no mu buzima busanzwe atari kubera ko biyirije ahubwo ari kubera ko badafite ubushobozi bwo kurya ropesha tu ku munsi wari muzi ko muri uyu mujyi hariho n'abantu barya rimwe mu minsi 2 ugasanga umubyeyi afite abana bajya ibihe byo kurya abariye kuwa mbere bakiriza kuwa kabiri bakazongera kurya kuwa gatatu ubwo abariye kuwa kabiri bakiriza kuwa gatatu bakazongera kurya kuwa kane atari kubera ko biyirije ahubwo kubera ko babwiriwe badafite ubushobozi bwo kurya kandi bakabaho yego ntabwo ubona babyibushye nkanjye ariko ubona bariho uburyo Imana yakoze umubiri w'umuntu ushobora kumara iminsi 40 utarya ntugire icyuho jyewe ndi umugabo wo kubihana kandi murabona uruti rwanjye uko rungana jyewe 40 kandi icyo gihe ubwo nari ntaranabyibuha uzi ko ubu ngubu nabyibushye ubu mfite ibiro 76 icyo gihe nayakoze mfite 62 uriya hari igihe nanjye nari mutoya ntarabyibuha uriya mudamu mureba yanyitayeho ndabyibuha nongeyeho 10 nimurebe uko ngana ubu ndabyibushye icyo gihe rero nari mfite 62 kandi narayakoze 40 ndayirangiza ntarya nywa amazi gusa ndayirangiza ndayifunga neza ariko mbabwira ikintu kimwe uziyemeza gusenga 40 atarya narimo azaba ari Imana yabimubwiye na ubundi ariko wabyihaye ngo ugiye kwigana inzara izakurya wicuze icyatumye uvuka Imana nibikubwira uzabikore nitabikubwira ntuzabikore no muri Bibiliya ntabwo ari abantu benshi basenze 40 umuntu wasenze 40 kenshi ni Mose yayisenze kabiri yikurikiranye yakubise 40 amanutse asanga abantu basenze ikigirwamana arongera asubira yasenga indi 40 uriya mugabo nzamubaza ukuntu yabigenjeje kuko jyewe navuye muri 40 nsigaranye amagufwa gusa n'uruhuru yafashe rero nibaza uwasenze 42 yikurikiranye ariko kubera ko yari hamwe n'Imana ishobora kuba yaranyuzagamo ikamuhuhiramo icyo nababwiraga utinya yuko ashobora gupfa ntacyo uzaba 40 rwose ushobora kuyikora kandi ukavayo kuko uburyo Imana yaremye umuntu ashobora gusenga 40 Yesu yarayisenze 40 tubona na Eliya burya avuye munsi y'igiti cy'umurotemu ropa yari yariye ngo yayigendeye iminsi 40 kandi ntawo batubwira ko bongiye kumugaburira nawe ashobora kuba yarayirangije kandi we yararimo no kugenda ubwo rero 40 rwose turya ninjoro ntizabagore sibyo muzihangane mukore imyinshi ishoboka ariko icya kabiri nenda kuvuga si icyo ngicyo umwami Yesu yabwiye yigisha abigishwa be arababwira ngo igihe mwiyirije ubusa when you fast bivuga ngo yateganyaga ko abigishwa be bazajya biyiriza ubusa ndetse abigishwa ba Yohana baraje baribaza bati ariko ko abigishwa bawe batiyiriza bati nta mpamvu yo kwiyiriza umunsi nabavuyemo baziyiriza bashaka mu maso hanjye amen icyo rero ni ikintu icya gatatu ni wiyiriza ujye ufite impamvu ituma wiyiriza muranyumva neza ntukiyirize gusa kubera ko ari muri 40 niyo mpamvu buri muntu wese ushake ni buri cyifuzo kimwe cy'ingutu ku buryo Imana ije ikakubaza ngo rwose ikintu gifite aka gaciro ku buryo wemera ukibuza kurya ni igiki hari igihe tujya turara amasengesho ntitwabiherukaga ariko nabyo ngira ngo ubwo bemereye abanyakabari n'abanyabitaramo kugeza saa 8 ngira ngo natwe dushatse twabigerageze none si igitaramo si nk'ikindi niba abanyabitaramo bazajya bageza saa 8 natwe dushobora kubigerageza tugakora ibyacu ubwo rero bibabwira ngo gukesha ubwo nabyo byarafunguriwe sibyo
ariko cyo nendaga kwabwira si cyo hari giye tujya dukesha nkabaza abantu twararanye imjo ahubwo nari ku bungu Imana ije kagusanga hano wibujije gusinzira ikakubuza ikakubaza ngo ubundi kiki wayibwira ko ari iki cyakuzanye uzi ko abantu benshi nta kibo cyabazanye baba baje kubera ko ari umunsi wo kukesha abandi bakaza gusa mushobora kubyemera cyangwa ntimubyemera hariho nabaza kubera yuko babuza aho barara kakubwira ati giye nabonye ijoro rinyiriyeho ndabaririza barambwira ngo hano ngo barakesha nanjye ndaza ndakesha cyo ni ikibazo cy'umuriro mwihangane uyu mugi ufite ikibazo cy'umuriro gikomeye kuko iyo bigejeje ninjoro umuriro uramanuka ubundi tugomba kugira umuriro wa 2020 niyo minimum ariko hari guma nuko kajya ku 130 iyo umanutse gutyo rero ibyuma bivuga kuriye buriya ntibizabatangaze ni ikibazo cy'amashanyarazi uri yabagabanije ibyuma bimwe so ariko reka dukomeze rero icyo nababwiraga nibura ijoro jyugira ikintu kingana n'inzara yawe kandi niba ari kinini nawe uzashyiremo inzara ingana nacyo sibyo kubyo ubwira imana ngo mana mbundi iki kintu kinini gitumye nshobora kwiyiriza ubusa cyangwa nkarara ijoro kugira ngo nzakibone biterwa n'umutwaro utwaye ubwo zagena uko bigenza amen ntabwo ari yo nyigisho yacu murabizi muri iyi minsi turimo turiga inyigisho y'ubusonga kuko kugira ngo uzumvire inyigisho yo kwatsa impano yawe ikaka ugomba kubanza kumva ibingi turimo kwiga kuko naje kubona yuko ikibazo gikomeye abakristo bafite mu migendere yabo ya gikristo gituma bajandajanda gituma batagira ubwitange icyambere no kutamenya abari bo no kutamenya n'urufatiro bubatseho umuntu arubwira ati ariko giye hari ukuntu mbyumva kamubwira ati ariko siko wagombye kubyumva kuko hari ukuntu Imana yabivuze niba uri umuntu w'Imana hari uburyo ugomba kugenda haleluya buriya rero ibintu by'Imana byose kugira ngo byumve neza murambi wasubiriramo nanone hano uzasome itangiriro igice cya mbere n'icya kabiri usome ibyahishuwe igice cya 21 n'icya 22 bizagufasha kumva aho Imana yatangiriye naho irimo kutujyana haleluya aho Imana yatangiriye naho irimo kutujyana kuko iyo uzi itangiriro ukabuzi niherezo ibirimo hagati byose ushobora kubicunga neza amen uhagurutse ikigali kuri rompo yo mu mugi hari imihanda minini ibiri izo bita national roads uzajya uyibona handitseho RN uzabona uwanditseho RN1 uzakubwira ngo uyu muhanda uragenda ukagenda RN1 gira ngo nuyu ngu ucano haruguru niba nta bicuritse cyangwa numanuka epfo ibyo ari byo byose hari umuhanda ari imihanda ibiri uramutse wibeshye ntabwo uzagera iyo wajyaga nugenda wagera muri rompwe ugafata uyu nguyu uzamenya ngo niba warugiye Muhanga cyangwa warugiye Igicumbi cyangwa warugiye Musanze cyangwa warugiye Huye cyangwa warugiye Gikongoro Nyamagabe ntabwo uzagerayo kuko wafashe umuhanda utariho kubera ko ntiwitaye ku iherezo cyaho umuhanda ujyana iteka ryose ugomba kumenya aho bitangirira ariko ukamenya naho bizarangirira amen kuko aho bitangirira ni nacyo kintu gikomeye cyane kuko nureba Bibiliya aho itangirira niho hatubwira ubundi migambi Imana yari ifite ku byo yaremye niyo mpamvu muri no minsi turimo turasubira ku kintu kitwa ubusonga mu bwami bw'Imana uyu munsi turareba Adamu nk'igisonga cyangwa sekuruza w'ibisonga by'Imana Adamu ni ibiki yagombaga gucunga kuko ibyo ni mubyumva ntabwo muzongera kwibaza ikibazo hari abakristo no muri kino giseke hari abakristo benshi muri iki giseke mu byifuzo birimo bibaza ngo mana ndasenga ngo umbwire impano yanjye iyo ariyo icyo ni ikibazo kibajije nabi
kuko abantu bagezaho barabyitiranya bumva yuko impano y'Imana igarukira ku buhanuzi kukubwiriza ubutumwa ibindi byose bisigaye ntabwo ari impano z'Imana ariko nkuko twabisomye ejo Pawulo yaranditse aravuga ngo niki mufite mutahawe bikubwira ngo ibyo ufite byose ni impano y'Imana so uri igisonga uyu munsi tugiye kureba ibintu tugomba kubera ibisonga muratangara kandi muraza kubona aho bihurira n'ubuzima bwacu bwa Gikristo kuko nicyo ngira ngo muri iyi minsi tuzasobanukirwa bitume tuba abakristo bakuze abakristo benshi bagira ubuzima mubona bari abantu bacuranga gitari cyangwa bacuranga iriya nanga iriya gitari igira imigozi itandatu hari abantu biga gucuranga gitari akagubera tubunzi gucuranga agacuranga umugozi umwe note zose ziba ziriho akajya vo hasa kazamuka do re mi fa sol la si do akongera kamanuka do si ra sol fa mi re do umugozi umwe ushobora kucurangaho indirimbo bigakunda ariko umuntu uzi gitara wabizi ngo iyo uvugije umugozi umwe ntabwo bishobora gutanga amajwi meza nk'iyo uvugije imigozi yose uko ari itandatu nk'umucuranzi mwiza twebwe rero no mu busonga bwacu niko bimeze hari umuntu ucunga akantu kamwe mujya mubona hari abantu bita ba bodybuilders babandi baterura ibiremereye ugasanga umuhungu yazamuye igituza kabisa akitaho agira igituza kingana n'ikinzovu kabone ibimiskure binini ugasanga amaboko n'amaguru yerenda kungana ariko wamubaza ibindi akakubwira toyad ibyo byose byumbamo mba muri body ugasanga undi yagiye mu gitabo ariga pe ntuzamubaza ibindi umubwire ngo se umubiri wawe kutawita warakubwira toya icyangombwa ni umutwe nibindi reka ne kwitanga imbere mufate bibiliya zanyu tujye mu gitabo cy'itangiriro igice cya mbere tangiriro igice cya mbere ejo twatangira imbere ko turatangira kuri 26 uyu munsi tugeze kuri 31 haravuga ngo Imana iravuga iti tureme umuntu agira ishusho yacu asenatwe haleluya kandi ikintu gishekeje urumva umuntu ari muri sengiriye ariko buriya ni imihindurire mibi yo kuva mu cyarameya cyangwa igihe burayo bajya mu kinyarwanda ubundi iyo bashaka bari kuvuga ngo tureme abantu ariko kubera ko hariya uyu witwa Adamu ubundi Adamu bivuga muntu ashatse yari kuvuga ngo tureme muntu bagira ishusho yacu base natwe batwara amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo n'isi yose n'igikururuka hasi cyose Imana iremye umuntu ngo agire ishusho yayo afite ishusho y'Imana niko yamuremye umugabo n'umugore niko yabaremye Imana ibaho umugisha Imana irababwira iti mwororoke mugwire mwuzure isi mwimenyereze ibirimo mutwara amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'ibintu byose bifite ubugingo byigenza ku isi kandi Imana irababwira iti dore mbahaye ibimera byose byera imbuto biri mu isi yose n'igiti cyose gifite imbuto zirimo utubuto twacyo bizabe ibyo kurya byanyu kandi inyamaswa yose yo mu isi n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'ikintu cyose gikururuka ku isi gifite ubugingo mbihaye ibimera bibisi byose ngo bibe ibyo kurya byabyo biba bityo Imana ireba ibyo yaremye byose nuko byari byiza cyane buragoroba buracya uwo ni umunsi wa gatandatu haleluya nabivuzeho ejo Imana yarabanjiremye ibintu byose irangijire mu muntu ku munsi wa gatandatu irabyitegereza ibona ari byiza iravuga ngo ibi bintu naremye ni byiza ku munsi wa karindwi ireme ikiruhuko ibi ngibi rero tumaze kubona biduha neza ubusonga bwa Adamu na Eva kuko ikintu cya mbere bagomba gucunga Imana yaramubwiye ngo murebe ibintu byose biri muri ingobyi mwimenyereze ibirimo mubitegeke
aho niho ubusonga bwa Adamu bushingiye kuko mbere umurongo wa mbere wa bibiri utangira uvuga ngo mbere na mbere Imana so bivuga ngo nyiri ibintu nyiri ubutware ni Imana mushobora kwibaza mutari kwese kuki pastor akomeza gusubira muri ibi bintu ninde utabizi reka mbabwira abantu benshi ntabwo babizi rwose kandi ikintu gitangaje ntabwo bikuraho yuko Imana ikomeza ikaba nyiri byose ariko muzumva abantu bakubwira ngo ariko ubundi Imana ni ngombwa ubu utazi yuko mbere na mbere hari Imana hariho n'abandi batayihakana ariko nta kibabwiye abo nabo bari muri kategori imwe n'abandi bati banavuga ko idahari hari rwakubwira ngo ariko ngiye sindi mubisi ndi umuhakanyi nubundi nawe niba utari umuhakanyi ariko ukaba utayumvira nubundi we n'abahakanyi muri mu gatebo kamwe isi yuzuyemo abantu b'abahakanyi bamwe babyemera n'abandi batabyemera yewe hariho n'abarokore b'abahakanyi ushobora kumbwira se umuntu ashobora kuba umurokore akaba n'umuhakanyi yego byoroshye nko kuba umunyabyaha kandi uri umurokore nagakubwira ndakizwa ariko ubwo ndeba ndi umusambanyi ahubwira kwe nawe ubwo uri umuhakanyi murabyemera intambara imwe mpura nayo mu rubyiruko akakubwira ati narwanye no kwikinisha byarananiye nkabwira nawe ubwo uri umuhakanyi nta mpano uzi kuko buriya ikibazo gikomeye nuko nta jambo dufite mu Kinyarwanda ikibazo gikomeye dufite mu bukristo ntabwo ari aba ateiste oya nabo njye nita apatheiste n'abantu batagira ikintu bibabwira ibintu by'Imana n'abantu babanebwe mu bintu by'Imana abahakana Imana bo nta kibazo Imana iravuga iti bariyabo ndabazi nzu ko mbafata ikibazo n'aba apatheiste n'abantu usanga ari abanebwe mu by'Imana ntibakonje ntibabize uzanarebe ntabwo Imana igivuga ngo abahakanye banteye ikibazo iravuga ngumva ntukonje ntubize urakazu yazi abo rero nibo dufite benshi babaho nkaho Imana idahari kubera icyo abantu bamera batyo nuko batigeze basobanukirwa aya magambo twasomye Imana yafasha Adamu na Eva ibashyira muri Edeni irabwira ngo hari ikintu kimwe giye kubasaba mwimenyereze ibiri muri ingobyi mu bitegeke mu bigenge kandi mu bigenge muzi yuko mbari hejuru muri mwana munyumva mwimenyereze ngiye kubabwira ibyo tugomba kwimenyereza ibiri muri ingobyi byose mu bitegeke kandi mwibuka yuko mbere na mbere Imana ibi ngibi bisobanukiwe bigukura mu byaha byose yumvuze byose ni byose murabibabwira hano rero hari ikintu giye kintangaza cyane hari yusobanurira abantu ibintu wumva neza bakagira ngo bawirarira ukabwira umuntu uti jewe sinshobora gusambana bati pastor arirarira wese nturi umugabo nk'abandi hari abantu hari groupe nabagamo yabagabo mu bintu by'imirimo twakoraga ariko twari uruvangi rw'abakijijwe n'abadakijijwe noneho hakabamo abagabo bakunda gutanga ibiparu by'abagore kuko sinzi ikintu kiba mu bagabo bagakunda gutanga ibiparu bijyana ku bagore hajya bambwira niko ibi biparu ntimukabivuge turi kumwe ngo pastor ngo yigize intungane ngo nimumwihorere noneho umwaza kuvuga ati nimumwihorere tuzamubona ndabwira ariko ngiye ntabwo mubizi neza hari ibintu ntashobora gukora birimo nibyo muvuga kubera iki mbere na mbere Imana njyewe nza amaso y'Imana hari ibintu ntashobora gukora atari kubera ko ndi umunyembaraga sinzi niba byazanshobokeraga mukabyumva mpora nsenga Imana nk'ibintu Imana wazamfasha abakristo bakumva yuko iyo dusubije Imana mu mwanya wayo ibindi byose nabyo bisubira mu mwanya wabyo ngaho mbwiza ukuri usamba nute Imana iguhagaze hejuru urwana n'umugabo cyangwa n'umugore ute Imana yaragushyingiye waba uri hamwe na sobo kukamukubitira umwana kureba hari uwabitinyukara
ariko wundi buryo rero gye hari nababikora bakana bakubitana bombi eh hari ababikora rwose akamukubitana se kuko hari nawe akamukubita kuko hari abantu barwabuze isoni babaho ariko witonde uyu nguyu we tuvuga ni umunyembaraga afite n'abaserafi n'abakerubi bamuherekeza utangiye gutera yerere bashobora kubera atari kubyitondemo turagushyira hanze buriya uwitwa uza muramwibuka mu gitabo cya Samweli cya kabiri Dawidi yazamuye isanduku y'Uwiteka none uza we yabonaga igisanduka gusa ariko Imana yari yarabwiye Mose ngo iyi sanduka ni icyubahiro cyanjye kizaba kiri hagati yanyu ni igishushanyo cy'icyubahiro cyanjye kizaba kiri hagati yanyu noneho rero bayishyira ku igare barayizamukana noneho bageze mu nzira icyubahiro cy'Imana kiremerera inka ziratsikira uzarambura ukuboko escoti w'Imana aramukubita arapfa kujya ntabwo ari Imana yakubise uza Imana igira abakerubi n'abaserafi bayiherekeza baterura isanduka yayo bakayigendera muzasome muri Ezekiyeli muzabibona escoti arakubita we uza muri ayo maboko yawe urashaka gukora kuri bose ahubwo aho ngaho ngo Dawidi atinya Uwiteka hari abantu batagitinya Imana kubera iki ntabwo twasobanukiwe ibi ngibi rero kuba twaratangiriye iki cyumweru tugatangira ku cyubahiro n'igitinyiro cy'Uwiteka nuko ariyo fondasiyo y'ubukristo bwacu jyewe ntinya Imana kuruta nuko nitinya hari ibintu ntashobora gutekereza kuko nzi ko Imana ibimbuza ariko ukabona umuntu yabumbura umunwa akavuga ibintu byose uyu muntu bitebye njyewe nshobora kwibagirwa ibintu simbikore neza ariko sinshobora kugambirira gukora nabi kuko ibitekerezo byanjye ntibinkundira kubitekereza kandi mushobora kugira ngo nubwira sinkabwira ntoya icyo ngicyo nicyo cyitwa kumenya Imana hari ibintu utangira gutekereza ukumva umwuka w'Imana arakubwira ngo ibyo ntunabitekereze nturenza aho ngaho ntubitindeho kuko bibiri bitubwira neza ngo irari riratwita rikabyara icyaha kikabyara urupfu bikora bite unyura ku kintu cyangwa ku muntu ukamwifuza none ugatangira ugafantasizinga ugatangira ugatekereza warangiza hakavamo ibitekerezo byo kujya gukora ibyaha utongana n'umuntu ugakora imigambi yo kumwanga wajye unavuga hagasohokamo urwango umwanga kubera iki wabitse mu mutima wawe urwango umwanga kandi Imana ikureba ahubwo nta mana uzi ngawe niyo nashaka nagarukiriza nga nkahubwe nga ni mwisuzuma ariko dutangire 40 twihana ntacyo byakumarira gusenga 40 usengera hejuru y'ibyaha ntako abantu ntabwo bajye babyumva bazanira Imana ibyifuzo nabo batarasubiza ibyifuzo basakaho nibikirira Imana yabwiye Adamu ngo arinde yimenyereze icyambere y'abantu batabona icyambere Imana yahereyeho yaramubwiye ngo Adamu wimenyereze ibiri muri ingobyi nawe yari arimo bivuga ngo yagombaga kubanza kimenyereza ubwe akavuga ngo giye wa Adamu ntegeka Adamu amen giye wa Adamu ntegeka Adamu donc nimenyereje niyo mpamvu mbabwira ibi ngibi nge nimenyereje kubanza nkicunga mbere yo gucunga ibindi nabandi icyo rero nicyo abantu benshi batamenye nicyo abarokore benshi batamenye icya mbere Imana izakubaza uburyo wacunze umubiri wawe yaguhaye n'uburyo wawukoresheje uyu mubiri twebwe tuha agaciro gato hari n'igihe numva abakristo baririmba nkaririmba ariko izo ndirimbo mwazazivuyeho wa mubiri we urandushya wa mubiri we uzabora bagusige uzabora bakunogereza ari kuzabora hari ibyo bintu mwa muririmba iyo ni teoloji ipfuye uyu mubiri kuba uzabora byo si ikibazo ariko mwibuke Imana yivuga umubiri ntabwo ivuga gutyo iravuga ngo uru nurusengero rw'umwuka wera
Hello. Murabyumva? Uru ni urusengero rw'umwuka wera, umubiri ntabwo ari ikintu gisuzuguritse, ugomba kuwimenyereza ukawita uko ni urusengero rw'umwuka wera. Umuvugabutumwa umwe yapfuye afite imyaka 29 kandi azize umuhamagaro. Yakundaga gusengera abanyabyaha, noneho imvura yaba yaguye nako mu gihe cy'imbeho akajya muri neje gusengeramo kuko byatumaga adasinzira. Murabizi n'ubu harimo bamwe babikora, bajya gusengera mu mazi akagenda karara mu mazi. By the way, birya nabyo muzabyitondere. Abantu bakagenda bakajya muri za kamera nzovu, umuntu uza muri Nyungwe haba imbeho akagenda kararamo, ngo biratuma ngo atagira ati ngo adasinzira. Menya ngo uburimo kwica umubiri wawe, kuko ushobora kurwara hipotermi bakaguhamba burundu, uzajye musigaranye isukari nkeya mu mubiri. Hari ubwo amateka yawe azaba mabi, ariko si icyo ndimo gushaka kuvuga. Ubu rero yakundaga gusenga akajya mu rubura agapfukamama agasenga, noneho aza kurwara ibyo nababwiraga nyine bya hipotermi, bamujyana kwa muganga, muganga aramubwira ati terminal, ni ugupfa nta kundi. Yanditse amagambo aravuga ngo Imana yari yarampaye ifarasi yo gukora umurimo wayo, none ndayishe umurimo ntawurangije. Uyu mubiri tugomba kuwitaho, kuko kimwe mu byo tugomba kwimenyereza n'uyu mubiri uriho, tukawutegeka ntudutegeke. Amen. Mwimenyereze ibiri muri Edeni byose mubitegeke, birimo nawe ubwawe. Wimenyereze uyu mubiri wawe ubutegeke, kuko ntabwo uyu mubiri ushobora kwicwa n'inzara. Urya ninjoro ntabwo umubiri upfa, ariko kubera ko igifu cyamenyereye kugutegeka, wiyiriza ku manywa ukumva amarara atangiye arajoroye, ukumva igifu kirikubye, ukumva igifu kiraturunye, uti ndapfuye. Ntabwo upfuye, urimo urava mu butware bw'igifu. Abasore nk'abariya baragenda imitingito yaba myinshi, ati ndapfuye, ati ni ntabwo n'uwo turyamana ndapfa. Nta muntu namwe wari wicwa nabyo, ujye ubyihorera urebe kupfa ntacyo. Halo. Icyo ni icya mbere Imana yahaye umuntu ngo yimenyereze agitegeke. Icya kabiri Imana yamuhaye ngo yimenyereze ubusonga bwacu. So hari ubusonga bw'umubiri wanjye, uyu nguyu nkawutegeka nkaba igisonga cyawo, nkawukoresha neza, ariko ntuntegeke, kuko jyewe ndi igisonga cy'ibyo Imana yampaye, ndabitegeka ntibintegeka. Mwimenyereze ibiri muri iyi ngobyi byose, mugire mute mubitegeke. Reka mpere kuri icyo ngicyo. Abarimo bose ari abarimo kunyumva hano cyangwa n'abanyumvira kuri, bafite imibiri yabananiye, mubyimenyereze mubitegeke. Mwimenyereze aka karimi. Kimwe mu bintu bigora abantu kubitegeka niko Yakobo yanditse, yaravuze ngo abantu bashobora gukontrola amafarasi n'ibindi bintu byose, ngo ariko akarimi karanze. Tega amatwi karimi kashyari. Hari abantu bagira karimi kabananiye kugakontrola, gahora karabya nk'akinzoka, kandi yabumbuye umunwa avuga ibibi n'ibihwehwe. Siko bibiri ivuga se ngo iyo wumbuye akanwa ngo bavuge ibibi n'ibihwehwe, ngo imihogo yabo ni nk'imva zirangaye. Ayo magambo ntabwo ari jyewe wayahimbye, ari muri bibiri. Muzarebe Yesaya 59, muzarebe Zaburi ya 14. Aho hose Imana ikavuga ngo noneho imenyereze akarimi kawe ugategeke, ube igisonga cy'ururimi. Kandi muzi uburyo umuntu aba igisonga cy'ururimi, ngo akuzuye mu mutima niko gasohokera mu kanwa. Iyo uhora utekereza nawe uvuga nabi, byo rwose birikora. Kera twiga mu seminari twajyaga dukora iminsi yo guceceka. Iminsi yo kugira gute? Yo guceceka, tukarya tutavuga, kugira ngo uzafate abantu b'abajene b'abateenagers bo hagati y'imyaka 12 na 19. Kugira nagiye mu seminari mfite 12, narangije mfite 19. Iyo ni imyaka ubundi igora, ariko
ikintu cyabaga kibujijwe cyambere muri iyo minsi ni ukwirukanka wagendaga buhoro kuko no mu yindi minsi byari bibujijwe ndibuka jyewe n'ubundi nakundaga kwiruka ubundi ndihuta ubu ngicyo akora byaragabanutse kubera ko maze gusaza na vitesse nayo ndayitegeka narirukanse ndagenda twari dufite umupadiri akundaga gusoma breviary breviary ni igitabo cy'abapadiri basoma nyine kiba kirimo amasengesho nkati nguni nawe yigeze mu ndamugonga hanyuma arahagarara yari umugabo mwiza yari umugabo munini cyane arahagarara ndeba mpagaza nkubiturushye yikomereza breviary noneho ndi mugoroba njye kumusaba imbabazi arandeba wesho rutayisire niwe nakubise urushye ni jyewe nyakubaha recteur igendere iyo nagukubise urushye burya mba narangije kuguhana nuko yavugaga yari umuntu mwiza cyane nta nzika yabikaga yabaga soma breviary nyine nzika ubwo yabaga yishyize hasi n'uwamugonze yagukubita urushye ubwo mukaba murabirangije n'iryo mbabwira kwiga kugenga umubiri wawe ukagenga ibitekerezo byawe niyo mpamvu bibiri tubwira ngo urinde umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa ubwo iby'ubugingo byose ariho biva mu yandi magambo bigisonga cy'umutima wawe ubigisonga cy'ururimi rwawe hari abantu bavuga amagambo agasiga ibikomere David yarandiza aravuga ngo amagambo yabarcyaye nk'inkota ngo ni nk'imyambi icyaye kandi bivuge cyane abadamu mumbabarire kubivuga gutyo buriya mugiye mukareba inkomere ziba mu bikari byanyu inkomere z'abakozi kubera akarimi gacyaye k'abagore babarokore basenga akarimi garcyaye karasa imyambi nk'umuheto rinda imenyereze ibiri muri Edeni byose ubitegeke haleluya kuko iyi niyo nzira y'ubukristo nyakuri kumenya abo turibo noneho ukabanza ukarinda wowe kuko ibindi byose biroroshye kubicunga muzitegereze ndaje mvuga ibindi nka bitatu tugomba kurinda tugomba kubera ibisonga byorohera umuntu gucunga company akayiyobora pe ariko bikamugora kwicunga ubwe ugasanga agira desordre mu mitekerereze ugasanga afite amagambo yuzuyemo ubumara n'umushari ugasanga umubiri we uramutegeka atwaye V8 ariko yasinze cyangwa afite ibindi arimo gukora ntagiye kurondora hano muzi namwe kibaza bishoboka bite ko umuntu yiga akabona PhD ntiyige kubanza ngo acunge uyu nguyu ugiye niyo mpamvu ari we natinzeho kuko ubundi Imana nijye no kumbaza ntabwo izahera ku rusengero mbaze ngo atwane wacungaga urusengero gute izabanze mbwire ngo ariko ubuzima naguhaye wabucunze ute wowe uyu nguyu uyu umwe kuko nshobora gucunga ibindi neza nkahagarara ku muhanda nkabicyapa kibohereza mu ijuru kandi jyewe nkazarimbuka kuko nacunze iby'urusengero neza mbwiriza ubutumwa bwiza neza ariko sinacunga ibyanjye neza ngo tuzajyaneyo so bigisonga cyagegegewe gegenyine amen muhere ku mutwe mugeze ku birenge mwumve ubusonga buhari uko bungana ubusonga bw'uyu mubiri physical ubusonga bw'uyu mutwe intellectual ubwenge ubusonga bw'uyu mutima emotional acunga amarangamutima yanjye nta ntegeke ngo mvugishe ibyo ntagomba kuvuga ko ntuki umuntu ntagombaga kumutuka noneho ngacunga n'umwuka wanjye ubugingo bwanjye bukaba buzima mu Mana nkunda ukuntu Yohana yabyanditse mu rwandiko rwe rwa kabiri rwa gatatu ayimaga mu byiye kuvuga
aba mu rwa gatatu ntabwo ari rwa kabiri ubona ari mbabeshye cyangwa nari nibeshye urwandiko rwe rwa gatatu hari ahantu Yohana yanditse aravuga ngo ndagusengera ngo ube mutaraga urwandiko rwa gatatu rwa Yohana mu murongo wa kabiri ukundwa ndagusabira kugira ngo ugubwe neza muri byose ube mutaraga nkuko umutima wawe uguwe neza mu yandi magambo ni ukuvuga ngo ube muzima in the body nkuko uri muzima mu mwuka ubwo abarwaye mwese n'abafite abarwaye ibyo nabyo biri mu byifuzo dushyiramo hariya kuko tugomba no kuba ibisonga by'imibiri yacu no mu byo dusengera ariko sinzongere kumva umuntu uririmba ariko hano nta nubwo zihaba izo ngizo ndababeshye ndumva nta worship team iraririmba indirimbo ngo wamubiriwe ngo urandushya ngo ndagusiga nka kunogereza ari kuzabora ubu zayiririmba hano nzamucecekesha nubwire ntuye mubiri ni urusengero rw'umwuka wera tugomba kuwitaho sibyo iyo ugaburire ariko nibiba ngombwa unawushonjeshe kugira ngo wige kubutegeka we kugutegeka reka tujye ku busonga bwa kabiri ubusonga bwa kabiri hariya twasomye batubwiye ngo Imana imuhumekeramo umwuka wayo ngo agira umwuka w'ubugingo sibyo biriya ni ikintu gikomeye cyane gucunga kuba igisonga cya relationship zacu n'Imana kuragira umwuka w'Imana yadushyizemo nawe ukagira ubugingo kuko umwuka wo nta kindi ugaburirwa iby'Imana umubiri tugaburira ibyo kurya ubwenge tukabugaburira ubwenge nyine buvuye mu bantu cyangwa buvuye mu bitabo cyangwa mu mafilime cyangwa nibyo twumva ariko ubugingo bugaburirwa iby'umwuka butungwa n'ijambo ry'Imana bugatungwa no gusenga bugatungwa no gufatanya n'umwuka wera iki rero nacyo ni ikintu gikomeye cyane usanga abantu benshi bita kubindi uzarebe mu cyane cyane muri kigiye twabaye abahanga bo kwiga twitaye ku mubiri pe abantu basigaye bakora siporo muzarebe no ku cyumweru abantu baragubira ati kabiri mu kwezi tugomba kujya muri siporo mu mujyi tugakora siporo bita ku bwenge baratubwira turiga tuzana ibitabo turasoma tujya kuri internete tujya kuri Google Scholar n'ibindi byose tubabanyabwenge sibyo ariko turangije twibagirwa yuko tugomba no kuba ibisonga by'umwuka tukagira ubugingo aha rero ni naho hari ikibazo cyane kubera yuko turi muri scientific world isi igendera ku bumenyi bwo muri laboratoire nahoze mbwira abo twateranye muri lunch hour ngo ni ikibazo gikomeye cyane ni umuvumo ukomeye kuba muri scientific world view ihakana iby'umwuka abantu bavuga ati buriya umuntu apfuye abapfuye ibyo by'umwuka muvuga nta bibaho iyo bahakana umwuka wera bahakana n'imyuka yindi nabahaga urugero hari grupe y'abanyeshuri b'abanyamerika bajya baza kwigira ino mu muryango witwa Goed none wari mwe hari abakobwa 10 n'umuhungu umwe abakobwa 9 n'umuhungu umwe bari 10 bose hamwe none uwo muhungu sinzi yarafite amadaimon yewe narabibonaga ko ariyo ko twaranaganiriye aragenda ajya mu isoko kimironko agura ibyuma birebire bimwe by'abakinjaje araza ariko Imana imukoreramo atarakora ikibi kuko ngo hari ijwi ryambwiye ngo ugende uzane ibyuma ukore ikintu abantu bose bazamenye ko wari uri hano ariko aje arabitekereza ibyuma biha coordinator noneho coordinator ahita agira ubwoba bamushyira muri lockdown muri quarantine bamuza kongera kujya mu bandi noneho nje kubigisha mbaza aho bakobwa ndabwe nise wa muhungu ari hehe batari muri lockdown nyine ari muri isolation habaye iki se yarugwaye batoya bati yazanye ibintu by'ibyuma ati coordinator amushyira muri isolation bategereje ko indege izaza bakamujyana eh ndabwira nimwambwiye akazi tukaganira kandi ubwo ngo bwabo ngabo nabigishaga idini gakondo
ibamo n'imyuka nibyo bya scientific world view na animistic world view byari mu byo twigaga babwira ni imyuka ibaho imyuka mibi ibaho nti niwanyira haba nuko mutazi kuyimenya mwayihaya amazina mwayibatije scientific ariko irahari umwana araza turaganira umwe bise bimeze bite arambwira turumva ati nubundi nsanzwe ngira hari byo bita schizophrenia schizophrenia n'igihe umuntu yumva muri we harimo abantu babiri akajya yumva harimo namajwi avugiramo akazagera akayoberwa who is who arambwira ati rero hari ikintu kijya ndetse bigenda bite arambwira tumva ati hari ikintu kiza ati nkumva kimanukiyeho ati nkumva kingiyemo ati nkumva kiramvugisha ntabwo ni sasa uwo ni umudayimoni reka rero nkwigisha uko uzajya ubigenza ni kiza ukumva kimanutse ujye uhindukira ukibwire ngo mu izina rya Yesu nta buturo ufite muri uyu mubiri wanjye ubu ni ubuturo bw'umwuka wera ndakwirukanye bari abakristo ndakwirukanye ndagucyashye niki natangira no kuvuga ikibwire ngo amajwi yawe sindi guyatega amatwi ariko ubwo nyine coordinator baza kumubwira ati yaganiriye na pastor aramubwira ngo nta kibazo nta nubwo nongeye kubigisha following day coordinator arambwira ngo ibintu byanyu by'abanyafurika ngo mutazi science ngo ubu ngubu ngo mubona abadayimoni muri buri gihuru ngo mubona abadayimoni muri buri gicucu kinyuzeho ngo ibingibi ngo ni ibintu bizwi ngo ni scientific ngo iyi ndwara yitwa schizophrenia nawe ngareka ngubwira sa with all due respect ubundi Imana iturema yadushyizemo umwuka umwe ntiyadushyizemo ibiri iyo umuntu yumva arimo babiri hari ikindi kintu kiba cyamwinjiyemo icyo ni cyo twita demon possession ni kandi rero iri somo mwamuhaye kubigisha ni twebwe twemera ko amadayimoni abaho ni kandi wambwiye kuri umukristo na Yesu yemeraga ko amadayimoni abaho ndetse yajyaga yirukana mu bantu umwana wamurije indege bamujyana mu kigo bajya kumutera ibishinge za Nairobi hiryo ngiyo barangije bamuriza indege bamujyana iwabo asubira ku binini ariko nzi ko umudayimoni buriya ikintu kitwa management y'umwuka abakristo benshi yewe no muri byifuzo mfitemo hano abakristo benshi ntibigeze bigishwa gutegeka iyo myuka ni naho Adamu yaguye tuzabirebejo Adamu yaguye kutamenya gucunga no gutegeka ibyo muri area y'umwuka iyo abimenya Satani yari gutangira kuvuga akavuga ati Satani ndagucecekeje ko mfite ubutware bwo kugucecekesha ariko usanga abakristo bica amadayimoni aradumaze amadayimoni yamvu kinduka ucyahe amadayimoni akuvire mu rugo unabwira ngo mu rugo rwa amadayimoni amadayimoni atura mu rugo rwa hakora iki ufite Yesu ngaruke kuri cya kinini nabwiye ubwo nta mwana ufite ntabwo umudayimoni ashobora gutura mu rugo rwawe Yesu ari umutware warwo tiribaho ubundi Yesu yadushubije ubutware bwacu Satani yari yatwambuye abwira abigishwa arabwira ngo ubu nabahaye ubutware bwose mushobora gukandagira inzoka na skorupiyo mushobora kwirukana abadayimoni mu izina ryanjye noneho rero ikibazo aba Kristo dufite kandi kindagira ngo mucyumve allo muranyumva mwiteguye kubyemera hari aba Kristo bigize sub standard bigize kadogo bigize abo hasi akavuga ngo biriya rero ngo bishoborwa n'abanyamwuka ngo bamwe bavuga mu ndimi bagano no umuntu wese wize izina rya Yesu afite ubutware bwo kwirukana amadayimoni allo ariko ntimubyemeye nubwo mbibabwiye ntabwo mubyemeye amadayimoni yafite ubutware niba warakiriye Yesu nk'umucunguzi n'umwami wawe ufite ubushobozi bwo kwira dayimoni ngo mvira mu rugo hano si wawe kuko mu by'Imana yahaye Adamu gutegeka ibyari muri Edeni byose including na Satani nuko Satani atamuboneshaga amaso ariko burya yari arimo yari afite ubutware bwo kumutegeka akamuvira mu murimo kwangiritse Satani mvira mu murimo ariko ntabwo yari yarabyigishijwe natwe dufite ubusonga bwo gucunga umwuka wacu n'imyuka yindi yose kandi bibigishe rwose umunsi uzongera kubona amadayimoni yaje ntuzayahendahende oya ntabwo amasengesho mana dutabare mana tugirire neza imana ikavuga ngo urampamagara jyewe naguhaye ubutware bukoreshe bwira amadayimoni ngo dayimoni mu izina rya Yesu ndakubwiye ngo va nuko birukana amadayimoni ntabwo amadayimoni bayirukana bayahendahenda
ariho amadayimoni umwe yigira inkazi kabanza ngo ngare kwituraza kumusuzugura umudayimoni yigeze kutuzutaguza aratujujubya duhera saa 11 twirukana umudayimoni yigira kabutindi ariko yarafite uburenganzira burya nabyo mujye mubyitondera yarafite uburenganzira kuko yageze aho amaze kuremba aratubwira ngo ariko mwampohoteye ngo uyu mwana baramumpaye ni ubuturo bwanjye ngo se yaramuduhaye se yararwaye umwana afite imyaka 4 baramubwira tanga igitambo atanga umwana we turagenda umugabo hari ninjoro nka saa 7 y'ijoro asohoka afite inkono avuga ngo dore ngo none huzanya abafite amamodoka nabwo ngaceceka mu byi gito uyu mwana se wamutereje amadayimoni afite imyaka n'ahantu wagiye kwivuza ukamutanga igitambo ntwazi nimumbabarire ntimuntware ngo mumfungi ndabwira ntabwo ari cyo kituzanye ariko kubera ko hari ninjoro nta mwanya twabonye wo kubisenyera cyane cyane ko hari no mu gihe kibi cy'abacengezi kandi twari muri zone yabo narambwiye ntejo uzashaka abantu b'Imana basenyera ibyo wubakiye mu mirambizo yawe hari abantu benshi bubakira amadayimoni akabamarira abana akabamarira urugo wajye umubwira akamubwira ati ibi bintu nabihaye igicumbi sawa biragutegeka nyine none si byo wubakiye ntubana nabyo ariko ibyo ninde kubabwira twe dufite ubutware uwo mudayimoni niyo yatinda uramutegeka akagenda n'ubundi intambara zose ntabwo zirangira umunsi siko bimeze ntabwo intambara zose zirangira umunsi umwe hari zimara igihe kirekire hari n'izirangira vuba yari abajura bateye muri karitsiye abapolisi baraza ariko hari igihe bahangana nabo nabyo bikiriza umunsi ariko hari igihe kiba ari ingabo zikomeye bakanarwana n'umwaka ugashira n'ibiri n'itatu nini ariko amaherezo iyo mufite imbaraga biragenda ibyo ngibyo ni ubutware bwacu ni ubusonga bwacu muri teritori twahawe amen icya gatatu ubusonga bwacu ku by'Imana yaremye byose kuko hano Imana yarabwiye ngo mwimenyereze ibiri muri ingobyi byose birimo amabuye birimo ibiti birimo inyamaswa ibyo byose ni ubusonga bwacu kubibungabunga no kubikoresha bikatugirira akamaro amen ariko muzumve muri kino gihe intambara isifite barakubwira ngo abantu bononye ibidukikije ngo batemye amashyamba bayamaraho ngo bacukuye amabuye y'agaciro basiga ubutaka bwanamye ngo bubatse mu manegeka amazu yabo atwarwa n'imivu biriya byose biri mu busonga bwacu bwo kubungabunga ibidukikije hari ahantu hagomba kubakwa hari n'ahatubakwa kuko Imana ishaka ko tubungabunga ibintu byose ariko rero iyo ibingi byigisha abantu bumva atari ibyo mu mwuka murumva ibi ari iby'umwuka kandi ibyo bintu ni ibintu ngo byaho ngaho ngo by'abantu bashinzwe ibidukikije biriya bidukikije biri mu busonga bwacu kubungabunga ibidukikije biri mu busonga Adamu yahawe ibintu bibungabunge kuko Imana yari yamubwiye ngo iyi ngobyi ya Edeni uyihingire kandi ugire ute uyirinde haleluya niyo mpamvu rero Imana iza ikakubwira ariko se ubutunzi naguhaye warabubungabunze kutampa ibyanjye se ariko Mana urabizi biriya ni ibyanjye byawe ryarya tugomba kubibungabunga byose tukabibisonga tukaba n'ibisonga by'ibyo dutunze n'ibidukikije byose haleluya hanyuma icyanyuma ndangirijeho tugasenga mu gice cya kabiri Imana yaremye umuryango Imana iremye umuryango iremye umugabo n'umugore ariko nahariya yari yavuze ngo umugabo n'umugore niko yabaremye mu ishusho y'Imana niko yabaremye ubusonga bw'imiryango yacu ariko turubahuka buriya reka mbereke niba mushobora kubyumva hari ibiro nyinshi n'ibinyamakuru dayuri n'ibindi tubonamo amafoto ya perezida sibyo ugiye ugafata ikinyamakuru kirimo ifoto ya perezida ubigambiriye ugacishamo imisitari abantu bakakubona niyo cyaba ari cyawe ndahamya ko bishobora kukugwa nabi namwe murabyemera
urabyemera ko bishobora kubagwa nabi. Noneho tekereza umuntu Imana yaremye mu ishusho yayo, wowe ukamufata ukamuhondagura, bishobora kukugwa nabi cyangwa bizakugwa nabi ahubwo. Kuko buriya ni ikintu gikomeye cyane, ntabwo abantu bajye batekereza yuko iyo tuvuga ngo ubusonga bwacu, impano zose n'ibindi byose biza kugira ngo dusohoze ubusonga bwacu. Urakubita umugore Imana yaremye mu ishusho yayo, ariko n'abagore basigaye bakubita abagabo. Karabaye, ubusonga bwarazambye nyine, niko bimeze muri kino gihe cyacu pe. Jyewe mpura na byose, nabo bose abagore bakubitwa n'abagabo bakubitwa bose ndababona mu biro byanjye. Iriya biro buri ibisa amabanga menshi. Kubera iki? Ntabwo twasobanukiwe icyo bivuga. Mu ishusho y'Imana niko yabaremye, mu ishusho yawe niko yabaremye, umugabo n'umugore niko yabaremye. Ubusonga bw'umuryango izabitubaza. Imana yabwiye Aburahamu mu itangiriro 18 ngo Aburahamu ngo cyatumye nkumenya ngo ni ukugira ngo wite ku muryango wawe, ubatoze kunyubaha, bagendere mu mategeko n'amateka yanjye, nanjye nzabasohoreze ibyo nasezeranije byose. So bikubwira ngo ibi byose tubona mu gice cya mbere n'icya kabiri biri mu busonga bwacu. Twebwe ubwacu turi mu busonga, umubiri, ubwenge, ubugingo n'amarangamutima byose biri mu busonga bw'ibyo tugomba kwimenyereza tukabitegeka. N'imyuka idukikije iri mu byo tugomba kwimenyereza tukayitegeka. Niba ari umwuka w'Imana tugakorana nawe akadutegeka, ariko indi myuka yose tukayitegeka. Mwabonye yuko umwami Yesu iyo yagendaga n'imiyaga yari itegekaga ikumvira, akavuga ati eh muyaga wetuze. Kandi buriya natwe buriya butware turabufite, nuko tutabukoresha. Nuko jyewe hari igihe bikora akaba n'igihe byanga, sinzi ukuntu biba byagenze. Hari igihe twajyaga tujya mu biterane hakava izuba ryinshi, nkabona ntabwo pe sinageraga impuhwe zanjye kujya izuba narimenyereye, ariko nkareba abantu bicaye nkabona pe ntibari bwumve. Akaba mbwira Imana umva rero Mana, ngiye kujya kubwiriza biriya bicu byose byikusanije byatwikiriye izuba, kandi bikaba kabona ibicu biribwirije imiyagera bihushye bitwikiriye izuba. Hari n'igihe umuntu yabaga yabivuze akagira ngo ufite maji bitangaza, ariko ntiwamenye ko hari ikindi gihe nabisengeye bikanga. Hari igihe twasengeraga imvura igahagarara, ikindi gihe ikatunyagira, ariko naje gukuramo isomo. Hari igihe Imana ikubwira ngo rwose ubundi umbwira ngo mpagarike imvura, ninde wakubwiye ngo ukore igiterane mu gihe cy'imvura? Hari igihe cy'imvura, hari n'igihe cy'ibiterane, byo ntukanzaneho ibyo ngibyo. Ariko hari igihe nabwo kugirira impuhwe kavuga ngo ke uyu munsi ho ubugoryo bwawe sinzahora mwumvira, ariko ireko uyu munsi mwumvira abantu banjye bekwicwa n'izuba. Ariko ubundi dufite ubutware mu gihe gikwiriye, kuko hari igihe twebwe dushaka gukoresha nabo ubutware bwacu. Hari umuntu urimo gusengera imvura wowe ukayihagarika, Imana ikavuga ngo ya uriya muntu akeneye imvura kuruta uko ntayihagarika kugira ngo ukore igiterane, ikayireka ikagwa. Hari undi muntu urimo kuyisengera. Ariko ubundi dufite ubutware ku by'Imana yaremye, ariko tubukuye hehe? Muri Yesu Kristo. Ntuzihe kwirukana abadayimoni mu mbaraga zawe. Ni naho ndangiza nshaka kubabwira, ni naho ubuhanuzi bubi busigaye buriho muri iyi minsi. Umuntu arifata akaza akavuga ati jyewe zana amafaranga yashyira ahangaha ndagusengera, nutabyara uzaza ubimbaze. Erega amamiliyoni abantu bakayatanga, kiriya ni ikinyoma. Kubera iki? Ntabwo Imana yigeze isezerana ko tuzayitegeka, yasezeranye ko tuzayisaba, ariko niyifata icyemezo cyo gutanga. So wirya amafaranga y'abantu ubagurisha inyamaswa utari wica, wibabwira ngo ndagusengera nutabyara uzabimbaze. Ikibabaje rero ni uko harabaza kubibabaza, kazababwira ati se ko natanze amafaranga yanjye ukambwira ko uzasenga nkabyara, none nkaba ntarabyaye, ngo buriya ntabwo wari ufite kwizera. None se muri kontara mwakoranye wari wabishyizemo? Ujye ubanza uvuge ngo rero ndagusengera uzabyara, ariko ubanze wizere muri ubu buryo cyangwa buriya, wenda ibyo byagira uruhengekero,
ariko ukuremo amafaranga kwa amafaranga yo buriya ni ubwesikoro kubwira abantu ngo zana amafaranga nkusengire ni ubwesikoro kuko Yesu yaravuze ngo mwaherewe ubusa mutangira ubundi ariko ubwo busonga turabufite n'ubu tugiye gusengera abantu byifuzo bafite hano Imana ibahe umugisha ariko mu nyemerere ndashoje mbanze mbabaze ikibazo ese ko nshoje ejo tuziga kubisonga by'indangare ibisonga by'indangare uri maso cyangwa uri mu ndangare ese ubusonga bw'umubiri wawe bihagaze bite urawutegeka cyangwa uragutegeka ubusonga bw'ururimi rwawe se bumeze gute ubusonga bw'umutima wawe ubikamo iki halo niba igihe twigaga wumvise Imana ikubwira ngo hari ibyo ugomba guhindura uyu ni wo munsi niba kandi ufite abantu warashe imyambi y'ururimi ukabakomeretsa uzanatekereze no kujya kubasaba imbabazi usigeho amavuta ariko twihane abadamu mumbabarire kubisubiramo uretse ko n'abagabo tutari shyashya abagabo bakomeretsa abagore kuko twebwe abandi ntabwo duhurira nabo abagabo bakomeretsa abagore abicayemo hano ndabareba ariko nkabona musa neza wenda nta bibisenzegere barimo hari inkomere zirimo zaba zihari kuko abagabo bakomeretsa abagore n'abagore bagakomeretsa abakozi bitondekana gutyo imbwa yirukanka n'isake isake ikirukanka nk'uko kazi karyimishwe kiba byita pecking order muri sociology natwe tugira pecking order buri muntu wese agira abakomeretsa abapastori twebwe dukomeretsa benshi kuko ubuyobora paruwasi ukakomeretsa reka tubibisonga by'indimi zacu tubibisonga by'ibitekerezo byacu tubibisonga by'imibiri yacu tuyitegekeye kudutegeka niturangiza tubibisonga by'impano zacu Imana yaduhaye tubibisonga by'iby'Imana yaremye ubutunzi bwacu n'ibindi byose Imana yaduhaye tubicunge neza kandi tubiyikoreshereze hanyuma tubibisonga by'ingo zacu duheshemo Imana icyubahiro twibuka yuko nabyo tuzabibazwa amen kandi niba wumvise hari aho utsindwa uyu ni wo munsi wo kwihana uyu ni wo munsi wo kubwira Imana ngo Mana umbabarire ko nabaye igisonga kibi dusenge Imana turagushimye Mwami Imana yacu ibyo waremye wabiremye ufite gahunda uremo umuntu umushyiramo umwuka wawe kugira ngo nawe agire gahunda abe igisonga cy'ubuzima bwe bwite abe igisonga cy'ibyo waremye byose abe igisonga cy'umuryango wamuhaye ariko Mana tubabarire kuko kenshi siko tugenda twacuritse ibintu imibiri yacu turayipfobya abandi bayikoresha nabi abandi bayishyira hejuru bayiha agaciro idafite ariko uko byagenda kose twe turashaka kubibisonga udufashe kubisobanukirwa udufashe gukoresha ururimi rwacu tuguhimbaza yakoba aravuga ngo rwa rurimi ukoresha uhimbaza Imana ngo urahinduka ngo ukarukoresha uvuma abantu yaremye udufashe Mana udufashe gukoresha neza imitima yacu ibitekerezo byacu ibyo gutekereza ibyiza uturinde gutekereza nabi uduhe kubibisonga by'ibyo watubikije byose harimo n'ubutunzi bwacu uduhe kubibisonga by'imiryango yacu uhabagore kuba abagore b'abagabo babo bagakundana nabo uhabagabo kuba abagabo bakunda abagore babo bakababwira neza turinde gukomeretsanya turinde intambara turinde kwemukirana duhe kubibisonga byiza mu byo wadushinze byose umve gusenga dusenge ahangaha Mwami Imana tugiye gusengera ibyifuzo bitandukanye ubane natwe komeza utegera amatwi gusenga kwacu iyi minsi 40 izaba iminsi y'impinduka izaba iminsi y'ubusonga w'ibyo waduhaye byose kuko turavuga ngo ati impano yawe ariko ibyo byose tumaze kuvuga ni impano waduhaye imibiri yacu ni impano yawe ubwenge bwacu ni impano zawe amarangamutima yacu ni impano waduhaye ubugingo bwacu ni impano waduhaye umwuka wawe uduha impano
ibitu byo dutunze byose ni impano waduhaye nisi ni impano yawe uduhe gucunga byose dusobanukirwa neza yuko iyo tuvuze kwatsa impano zacu harimo ibyo byose komeza ubane natwe komeza utuyobore komeza utwigishe komeza uduhugure izina ryawe ryubahwe ubwami bwawe buze ubwoko bwawe bunezerwe mu izina rya umwami wacu Yesu Kristo amen tugeze